Baba we, amasaha yamfashe. We data, ubu se ndageraho ryari ko? Kuko akazi k'iki gihe nako, ariko noneho nta hantu ndahagarara njyewe. Reka none hajya ngo hari ibiranga, niyo nasanga ari impanuka njyewe ndahaca noneho. She what? Mbega aho ndahagwa tu, aho ndahagwa. Reka se, none se sister, nyine banyita Geoffrey, nkorera hariya kuri kampani iri ikomeye cyane hariya hirya kwa Rubangura. Jesu! Nshinzwe icungamutungo. Icungamutungo. Beho bakwita. Mufite akazi keza. Nanjye. Nanjye nyine, ariko nyine waretse kuntera isoni. Isoni se, isoni se, ariko isoni nyine ahubwo mbwire, ufite se akanimero? Urampa akanimero se? Nta kibazo. Urambwira nubwo ndi kwihuta, ariko rero uragize harya, ariko hajya sinkuzi, ndakuzi, ariko hari manza nkuzi none. Okay, noneho rero uze kugira abakobwa nkamwe rero, buriya njyewe rero kubera amafaranga tuba tuyafite, Abo ndabyumva, mufite akazi, uriya muhembwa nka miliyoni imitungo. Nyine uze kunywa ka cyayi, urumva? Uze kunywa ka cyayi nyine, ariko rero She what? rero nyine nawe urabyumva nyine. Yesu, ibintu byose, abahungu b'ubu, mana we, abahungu b'ubu babo, ibintu byose we, ibihungu by'ubu byabaye iki? Burya ndi mwiza, ndi isugi, nzakomeza nyamurya nyamurya, ari nabwo bwa mbere akamereza bibiri byose we.